butayu ujya kwihamba mu butayu iwawe muri Salimana ntihaba baramutse bagufunze uzavuga ngo wazize ngo wazize ngo umurimo w'Imana ibintu by'ubuginga yamubabarira wenda ari nkanjye nahita nshyira muri logique havuga intumva urakabije nta soni umuntu ujya gusambanira mu butayu kuko njye ndemera itamukesha Imana ariko Imana inshuti z'umusaraba mwese badukurikiye muri uyu mwanya reka mbifuriza ibihe byiza kandi mbasabire umugisha w'Imana mwe tubana kenshi ku Ihumure TV. Imana ibahe umugisha. Nge Ndikuzo Emmy tubana kenshi muri ibiganiro bitandukanye by'ihumure no guhumuriza abantu, kandi iyo humurijwe ugubwa neza mu buzima bwawe. Sindi njyenyine, ndi kumwe n'umumama ubona muri kamera uw'Imana yasize ikamutoranya ikamugeza hano mu buzima busanzwe akunda no guseka. Ndi kumwe na mama Charlene. Nge Ndikuzo Emmy nkuko nabivuze, hanyuma ndashimira abo twabanye mu bihe byatambutse. Imana ibahe umugisha. Abamaze gukora subscribe muhabwe umugisha n'Imana, nawe utarayikora uyikore kugira ngo dusangire byinshi Imana idutegurira muri iki gihe. Hari ubwo tuza ku ikoranabuhanga kenshi cyane cyane YouTube tugira ngo turebe ibitunezeza, entertainment n'ibindi bitandukanye, comedy ndetse n'ibishimisha amaso y'abantu. Ariko uyu munsi ndagira ngo dufatanye nanone kugira ngo twaguke mu buryo bw'ubugingo. Ukore like, ukore share ndetse na comment cyangwa se ugire icyo umubaza. Mama Charlene twageze ku Ihumure uyu munsi, ni karibu. murakoze cyane. Turashima Imana ko tubakiriye hano. Imana ishimwe. Amina. Wambaye neza. Murakoze cyane. Uramijana. Ko nge mba numva nyine rimwe mukwiye kuyatanga mudushimira ko twambaye neza. Harya. None ngo nitwe dukwiye kuyaba. Birumvikana nk'umuvugabutumwa kandi nk'umuhanuzi turakwakiriye, ariko nanone hari byinshi turi buze kugarukaho twibaza ariko by'umumaro byakubaka abandi. Hari ikintu bita ngo ururembo Siyoni. Iyo uvuze ururembo Siyoni wumva iki? Ururembo Siyoni ni ahantu mbese ni umurwa urimo gutunganyirizwa abera. Ubwo tuzaba twimuwe inaha ntabwo Imana yakoze ikosa ryo kutugumisha inaha. Hano i Kigali umurwa inaha mu isi aho ariho hose, si i Kigali gusa. Ni ahantu rero ni ururembo nyine ruri gutunganwa. Imana yaduteguriye mbese nitwimuka inaha niho tuzigira. Ubivuga ufite umunezero nk'umuntu uzajyayo, ni iki kibiguhamiriza? Ubundi umuntu uzarujyamo ntabwo azarwiyumvamo yarugezemo. Utarwiyumvamo akiri muri ubu buzima nta n'urwo azabona. Ubundi ijuru ubanza kuribamo mu buryo bw'umwuka ugihumeka, ukaryimukiramo mbese. Ukaryimukiramo urijyamo ariko wari uririmo mu buryo bw'umwuka. Rero buriya mu buryo bw'umwuka n'undi turibamo. Yego. Tugira umugisha rero kongera kudukumbuza urwo rurembo tuzabamo, nawe bigaragara ko ufite icyizere cyo kuzarubamo. Nk'umuvugabutumwa tugira umugisha wo kuganira ku Ihumure TV. Hari ubwo kenshi duhura n'abantu ugasanga asa n'uwahahamutse, adashaka kumva umuvugabutumwa, adashaka kumva umuhanuzi, adashaka kumva umuntu umubwira iby'Imana. Kenshi na kenshi abantu urababona, urabumva, ese biterwa n'iki? Reka nkubwire, ni uko muri rusange iryo zina ngo umuvugabutumwa, ngo umukozi w'Imana, ntago ari amazina akora ibintu byiza. Kuko usanga umuntu yitwa ngo ni umukozi w'Imana cyangwa ni umuvugabutumwa, wabona imico ye n'imikorere ye ugahita wumva iby'Imana bizinutswe. Rero si n'abo bonyine bazinutswe, natwe nuko ntaho twajya. Nanjye ubwanjye ku giti cyanjye mfite Imana yanjye namenye, ariko nanjye birantusha, kandi ngewe wenda mbizi kurusha wenda nabo. Impamvu rero twagize icyo kibazo abantu bakumva bazinutswe abavugabutumwa nuko nta mbuto bigeze baberera. Ujya ukumva ngo umuvugabutumwa yasambanye, ukumva ngo umuhanuzi yatubuye, ukumva ngo mu nzu y'Imana bombori. Ibyo bintu nibyo bituma abantu batabishaka kubyumva, barabizinutswe. Yego, nta nubwo warenganya abantu, kuko iyo tuza kuba abantu beza tukera imbuto zigasoromwa na bose bakarya, umuntu wese aba afite ishyaka ryo kwinjira mu nzu y'Imana. None n'abarimo barajemo barimo kugira gute? Barimo kugenda
bava mu nzu y'Imana. Abantu rero bazinutswe iby'Imana kubera ba bantu babaye intaza ntibera imbuto batuma abantu bazinukwa ibintu by'Imana. abo bita abavugabutumwa ari abantu basa naho bakennye. Okay. Sinizere ko ntibeshye ariko. Ntago wibeshye gusa umuvugabutumwa wakena agakena mu buryo bw'umubiri akakena no mu buryo bw'umwuka niwe uteye agahinda. Ariko umuvugabutumwa ukennye mu buryo bw'umubiri ariko nibura mu buryo bw'umwuka akize ari mu nzira yo gukira. Yego. Ariko unteye agahinda unambabaje ni umuntu ufite ubukene bwo mu buryo bw'umubiri bwo kubura inote akaba akennye afite n'ubukene bwo mu mwuka. Hose arakennye. Uwo ngowe rwose nadasara ziyahura ahubwo ashakishe n'ubukire bwo mu mwuka. Impamvu rero abavugabutumwa badakira ubundi buri wese agira akanyundo kamucura. Ikintu bita gukira kugira ngo uzakire ugere witwa umukire ubasha no gukora uyu murimo ntabwo biba byoroshye. Imana yaraguhamagaye koko ikaguhamagara ikavuga iti ndashaka yuko unkorera ku kintu bita kuyikorera, kuko hari n'abandi bakorera Imana ariko ibidakeneye ko bayikorera buri munsi. Barahari babakire baba bafite n'ibindi bintu bayikorera ariko ataba ngo barajya mu misozi ngo baririrwa bajya kubwiriza buri munsi. Ntabwo babona umwanya wo gushaka amafaranga ngo ubone n'uwo kujya kubwiriza. Hari ubutunzi Imana yaduha, ibi bitutsi birirwa bagutuka kabirutita ubundi bantuka kuki ndabishingukamo. Ariko nk'ubu nkanjye naho wankubita namara gukora icyigisho ukaza ukankubita n'ejo nzaza nongere mvuge. Uzi impamvu? Nta kazi runaka nta duka runaka Imana nashinze mvuga ngo niho nkura ubuzima, mvuge ngo niho nkura ubuzima mfite ayanjye gutya. Iyo ngiye kwishyura inzu mba nateye ivi hasi, umwenda nambara, mbese kuva kurwara n'umuryango wanjye n'abana banjye ibintu byose mbona mba nakoreye bosi, namara kumukorera intimpereza niwe bosi ngira. Nta wundi bosi rero nabona umpa akazi kuko nta mashuri nize. Uri kumva? Nanjye rero kuko uyu bosi mukeneye yicara akavuga iti uyu mugore muhaye n'ikiduka ivugabutumwa ryanjye yaryica, nzajya nkomeza ngutungisha ubuntu bwanjye gusa uko intunze nta kibazo. Rero urwego rwo kugira ngo ugere aho ukiri, kuko nk'ubu njye mu minsi iri imbere nzaba ndi umugore ufite ikintu bita imifungo, nzaba mfite inote bien kubera ko Imana yaramfatishije. Ngewe ahantu ngeze mu kuri ntago natoroka Imana, kuko hari ahantu ugera ikakuboha, ikakuboha ikakudanangira ku buryo isigara ivuga iti uyu nguyu naho ndamuha miliyari ntazancika, kuko burya Imana iratuzi. Kugira ngo rero ugere muri uru rwego byonyine rwo kugira ngo ijye iguha amafaranga urye 3 ku munsi ariyo yaguhaye, nabwo iba yaramaze kugusuzuma. Kuko hari umuvugabutumwa agera mu rwego rwo kurya kanywa akabona y'inzu gahita avuga tuzongera umbone mu ivugabutumwa w'Amana we. Uwo rero nawe kugira ngo agere muri uru rwego Imana nawe imuhata amwica ntanamukize, kavuga itejo uyu munsi ndaguha ibirayi mu gitondo umara umunsi ntabiguhaye, kugira ngo ujye uhora uyikorera ushaka bya birayi. Muri make ntabwo Imana yaduha ubutunzi burenze ngo tubashe no kuyikorera, kereka iyo yamaze kukugeza ahandi hantu. Ariko njye numva igiye kuyama kuko numva narahageze pe. Amina. Ntago nagwa ngo kubera amafaranga, kuko namaze kumenya neza ko ibintu biduhiga n'ibyinshi bituma dukenera Imana. Hallelujah. Yes, uvuze ngo amafaranga numva nanjye ndayashatse. Wenda ikindi amafaranga atera kurengwa. Amafaranga azana umurengwe cyane. Niyo mpamvu uzajya ubona abakozi b'Imana ahanini Imana itayabaha ikajya ibaha dukeya. Kuko amafaranga azana umurengwe uhereye no kubo yagiye iyaha. Bari abakozi b'Imana ubu ngubu bagiye mu bindi bintu.
bagiye bagwa bajya mu nzoga bajya mu busambanyi. Burya iyo umuntu ajya mu byaha akabyijandikaho ni umurengwe kubera amafaranga. ni umurengwe. Hari umukene se usambana wayasambana wayaba wakuye hese uwo murengwe none mbere ko batabikoraga se. Urarengwa nyine iyo umuntu afite amafaranga amaso aba yagutse. Niyo mpamvu rero irindira ukagwiza imbaraga zo kuyatunga. None se abo bakene cyangwa abo bakozi Imana tubonye bashobora kuba bakennye rimwe na rimwe ntibibatera gusabiriza? Ariko umukozi w'Imana usabiriza ntabwo ari umukozi w'Imana, ntazagira umuntu ubeshya cyangwa aba yanatewe, kuko ijambo riravuga ngo n'urubyaro rwe ntabwo ruzicwa n'inzara, kandi nta mukiranutsi uzagira gute usabiriza. Burya umukirisitu uzabona asabiriza cyangwa umukozi w'Imana asabiriza, uzajya umenya ngo yagiye mu ntege nke. Reka nkubwire ukuntu biriya bintu ari bibi bituma n'Imana itagutabara. Ngewe ndi wa muntu ibibazo byicaga gukoma ntabwo nari mbizi kuvuga, cyane ko namenyereye ubuzima bwo kubaho nihigira kuva namenya ubwenge, ibintu bivuga ngo ngirira gutya hoya. Noneho rimwe ndakena, kandi nkena ndi umuntu uzwi. Narazengurukaga muri iki gihugu mfite abantu benshi bakomeye tuziranye ibintu nk'ibyo. Ndakena ngira Imana ntereka nkubwire ibi bintu sinabivamo byawe. Ngiye nutampa amafaranga ngiye guhamagara uyu mpamagare n'uyu abantu 4 kandi abo bantu 4 bari barambwiye ngo nugira ikibazo uramenye abana ntibazaburare duhari uzatubwire. Umuntu ukubwira gutya abaguteza umutego we yagiye yibwiriza atarindiriye ngo nzamubwire. Noneho mbwira Imana ntiboretse mpamagara wa mbere ntimva umpaye nka 5 ariko nkumva binteye isoni. Mpaye nka 5 wabukoze bose uko ari 4 ndabahetora. Uwa mbere ibyo mwandikiye ntiyabibona, abibonye abibona atinze, bose hagenda hazamo ibibazo kandi ari abantu banje. Hanyuma rero uwabibonye yohereza 5, ayohereje ayashyira kuri simukadi, ndagenda nibagirwa pini yayo. Bukeye hashize iminsi 3 muri abo bose muri make nta numwe nabonye ijana rye. Noneho numva ijwi rimbwira ngo none se ngo ko wirwaniriye ukaba watabaje ngo ngaho nyereka uwagutabaye nindi. Mbona umuntu aribwirije yohereje amafaranga kuri telefone yanjye ntanamuzi, yohereza 20,000. Akubye babandi bose 4 atari muri babandi. Noneho mpita nguza amafaranga njyana Nyabugogo ibaze desa. Ndagenda nyine njya gushaka pini ndayabikuza. Ijwi rirambwira ngo none se ko wirwaniriye ngo muri babandi ngo ninde numwe wagutabaye. Niho nahise mvuge ntumva rwose ibi bintu Imana irabizira. Ni nongera ntago nzabyongera. Bira bintu ikindi nubwo ari ubunyangamugayo. Ntago ari ubunyangamugayo gutaka no kuvuza induru ni mu ndengere ni mu ntabare, oya ntago ari byo. Imana igira inzira zikomeye ishobora kukwakiramo umusada ikagutera inkunga, ariko atari wowe ubikoze. Uzi ko n'umukozi w'Imana yasabirije biteye isoni. Gusabiriza gute ukorera Imana kweri? Imana nimba inaniwe kugutunga uzagushobora nindi? Nimba koko ukorera Imana ukabuhamanya n'umwuka ukurimo ko ariyo wakoreye, genda uyibwire uti impembo ngewe narayishyuzaga suko kubeshya. Nkayiha amadetaye nkayibwira none se ngaho mbwira nagukoreye nabi, iki giterane nagiyemo nakuvuze nabi, nkaharondora nayo yabigenzura igasanga sinayivuze nabi. Hari n'igihe nicaraga nyine nkumva umuntu aramamagaye uba muri mobile money utamuzi. Erega Imana irahemba burya nuko abantu bacika intege, ariko Imana irahemba. Reka tuze gusa n'ubundi n'abakomeza ku kindi kibazo gisa n'icyo cyo guhanura cyangwa se no guhanurirwa. Muri iki gihe usanga abantu benshi niyo atekereje kujya gusenga yumva atagenda wenyine, ashaka umuhanuzi bajyane. Ese ni ngombwa ngo Imana igukoreremo kuko ndi umuhanuzi, kukubaza ndabizi ko uri umuhanuzi, ni ngombwa ngo Imana igukoreremo kubera ko bagushituye ngo mujyane hanyuma mwageraho ukababwira utuvuganye namwe? Bariya abantu rero bitwaza abahanuzi niho ubutabazi bwabo buba. Ntabwo nta Mana bafite muri bo ntayo. None se waba ufite Imana ukitwaza umuhanuzi cyangwa witwaza Imana ikagushakira umuhanuzi?
nibyo uba ukeneye kugira ngo imana igire ibyo ikubwira. kandi imvugo y'imana ni nziza. uratwara umuhanuzi gute? wamwishakiye ari buguhe ibyo yishakiye. ariko iyo ugiye gusenga ugatwara imana ukagendana n'imana ukayisenga ubwayo iyibona ari na ngombwa. ubundi ni ngombwa guhanurirwa se? ntabwo ari ngombwa ko umuntu wese ahanuye asenze kandi ibyo ni byo byeze. usanga ngo uyu ni umuhanuzi wa runaka, uyu ni umuhanuzi wa runaka. sawa, bazajya babatuburira babapfunyikire, kandi ikibazo ibyo bababeshya nta nubwo bizasohora. iki ni nacyo kibazo imana ifitanye n'abantu. imana yabuze, birirwa bayibeshya ngo bayishaka buri munsi, ariko wakwitegereza ugasanga siyo bashatse abahanuzi. kuko imana nimba ishaka kuvuga uzizanyurahe. hari umuntu wambwiye, mama Sharire usengere ibi n'ibi, ntabwo ari n'umwe ni benshi. imana nigira icyo ikubwira uzambwire. mbega ibintu bibi we. imana nigira icyo imbwira. imana se njyewe ninjye uyitegeka umuhanda igomba kunyuramo ije kureba abantu bayo? maze nanjye nyine njyewe se sinjya mbwira imana ni imana wantabaye ukanyemura ibibazo. ibi bintu urabivugaho iki? nk'ibintu mba nayishyize imbere. hari igihe numva nkumva telefone umuntu arampamagaye, imana irambwiye gutya na gutya, mama Sharire ni gutya na gutya. mu bahanuzi ibihumbi n'ibihumbi rero mba mfite, nza n'umuhanuzi ngo ngwino dusenge numva icyo Uwiteka. nasenze imana sikaba ariyo impuza n'umuhanuzi cyangwa ikanandotesha. ntabwo biriya bintu ni ukugwa, aba yitwariye umupfumu, ni ugukamuka. ikibazo cya nyuma mbere ko nkurekura, ngira ngo tumareho amatsiko n'abadukurikiye muri umwanya ku Ihumure TV. umuntu mwegeze kumbwira ngo mu butayu ngo havamo imbaraga, ngo habaye imbaraga. undi arambwira ngo mu butayu ngo wagwiriye mu butayu ngo agwa burundu. bishatse kuvuga iki? ubundi kuvuga ngo mu butayu haba imbaraga, ubu se ko leta yabuciye nimba mu butayu haba imbaraga, kandi leta ikaba yaravuze ko nta muntu wemerewe kujya mu butayu, sibyo? ubwo noneho ubwo tugiye kuba imihirimbiri yo mu mwuka, nta mbaraga tuzongera kugira. ubundi imbaraga ziba mu muntu, ntiziba aho agiye. yego. niyo mpamvu ni nabyo mpfa n'abantu ukumva ngo rwose ngiye kwihamba mu butayu. ujya kwihamba mu butayu iwawe muri Salimana ntihaba? baramutse bagufunze uzavuga ngo wazize ngo wazize ngo umurimo w'Imana. ibintu by'ubuginga biriya bintu Imana izanabibahora. buriya wari uzi ko hashize imyaka 8 Imana itubwira ngo ifunze ubutayu? imyaka 8 irashize. funze ubutayu aho ugiye. imana iti funze ubutayu ntimuzagaruke. aho ugiye funze ubutayu ntimuzagaruke. ngiye ko nigirira ubwoba, njye ari ibintu ntinya. ntinya umuntu wanyambika ipingu nzize ngo nagiye gushakira Imana ahantu nk'aho ariho nayidodeye. uri kumva? kuko namenye ko Imana niyo uri muri kwasiteri ivugana nawe. ni ukuri kose. uri muri kwasiteri hari ukuntu usenga kandi utabumbuye umunwa, ukagenda ukagera iyo ujya hari icyo umaze kubwira Imana. kandi iwanjye mu cyumba namenye ko ihari. hanyuma ugende rero bagufatire muri ubwo butayu, bagufatire aho ngaho mu buvumo, utukishe n'izina ry'Imana ngo dore babantuza babarokore. ko Imana yari izi ko ubutayu buzafungwa. ubwo nimba ari naho habaga imbaraga yarazihakuye. ubwo yazivanyeho kuko yabonye yuko ubutayu butemewe kujya kugira kubusengerayo. rero imbaraga ubundi ziba mu muntu, ziba mu muntu. ubutayu ni bwiza mu gihe cyabyo. kuba umuntu yakwicara akajya ahandi hantu hiherereye akabonana n'Imana ni byiza mu gihe cyabyo. ariko mu gihe bidakunze, ahantu hose umuntu ari, erega kubera ko abantu badafite Imana mu mitima yabo bayishakishiriza naho itaba. bashaka kwigira nk'abahanuzi ba Bayali bikebaguye ngo Imana ikundize twibage. ariko urabonye ko baribaza amaraso arava, Imana iranuma. ariko ngo Eliya amaze gusana igicaniro, ahamagara rimwe, umuriro uraza utwika ahantu. rero umuntu wese imbaraga ziba muri we. imbaraga z'Imana ziba mu muntu, ntago ziba ahantu. yego. hanyuma kugwa yose ngo ugwiriyeyo ngo ntabyongera kubyuka. ese kugwayo ni ukuvuga iki? kujya gukorerayo ibyaha? wakoreye ibyaha mu butayu. usibye yuko abantu ari ibikenya n'ibicamuke muri uyu murimo,
umuntu ufata inzira akajya gusambanira, abantu nabo barakabije, akajya akarenga iyo nzu ye abamo akajya mu butayu, biriya nabyo ni ugukabya. Ariko imbabazi z'Imana nawe zitageraho. Kuvuga ngo umuntu yakoreye ibyaha mu butayu ngo Imana ntiyamubabarira, wenda ari nkanjye nahita nshyira muri logique havuga intumva urakabije, nta soni umuntu ujya gusambanira mu butayu, kuko njye ndemerita mukesha Imana. Ariko Imana utwo tuntu imbabazi zayo zirenze utwo tuntu, ntabwo nabyemera ko umuntu yajya mu butayu yahakorera ibyaha, kereka nyine Imana ishatse kumugira igikenya, ko hari abantu Imana igeze imbwira b'ibikenya bibicamuke. Hari igihe Imana ishaka kugira akabarore ntikubabarira, ariko idashingiye ko ari mu butayu, ahubwo ko wayivogereye ugakabya yarabikubujije kenshi. None se mama Charles, wenda twari dutashye, iyo ukurikije uko umeze uyu munsi no mu minsi yashize, uri kubyibuha? Uranyumvira? Ngomba kubyibuha. Nagira ngo tubwire Imana ibiri kwica iperereza. Ikwica? Kwica iperereza ry'abadayimoni. Cyore? Ry'abadayimoni bagukorera utuntu, bagashaka ko no ku mubiri bigaragara ko bagukoreye ibyo bagukoreye. Imana iti nanjye sinabyemera, kajya igenda yica iperereza nyine imbyibushya nyine, kugira ngo iperereza ry'abazimu rihagarare. Iyo bavuze karande wumva iki? Iyo bavuze karande mpita numva ko ari ibintu byo biba byaraturutse mu muryango ahantu kure, bishira ku muntu, biza bikagukurikirana. Bishobora kukuvaho karande. Ubwo se karande itanshizeho amaraso ya Yesu yabamaze iki? None ko hari abo baderevura kugira ngo iveho ikanga kuvaho. Aba baderevura nabo bajye babanza biderevure. Reka rero nkubwire, reka nkubwiye, se wasengerwa umuntu yagusengera kuri karande nawe azifite? Ariko muraturenganya, twe turi ba rubanda rugufi ntituzi ngo arazifite cyangwa ntazifite, tuzazikira karande. Ubundi ntibakabeshyere karande. Ikintu nabonye kibi muri ibi bintu by'Imana ni ukubibamo nabi. Iyo bibayemo nabi, bya bintu by'iyo mu miryango bya karande niho bikugiraho imbaraga. Ariko iyo ukijijwe neza, ijambo ry'Imana riravuga ngo ibya kera biba bishize, kandi ayo maraso ya Yesu nta kindi ajya amara. Iyo wavuze ngo ndakwemeye ndanakwizeye nk'umwami n'umukiza, ukamwizera bitari ku karimi gusa, no mu muziki no mu mudiho, ukabikura mu karimi ukabishyira mu mutima, n'Imana na Yesu yakureba akabona ko wamwizeye koko. Ikintu cya mbere agukorera ni ukukuhagiraho izo za karande, arakuhagira n'isabune, akaguhanagura n'isume, akakwambika umwenda udashyikirwa na karande. Rero umuntu ujya kukubeshya ngo aragukuraho karande, ntago bibaho. Nta muntu ukuraho undi karande, kuko buri wese aho akomoka afite ibikarande atazi iyo byaturutse. Nta muntu utagira karande mu muryango. Yaba ari igisekuru cyo kwa Yesu se wenda? Kuko nimba papa watarabikoze, sogokuru byara sogokuru, bya bisekuru byose, ni ikintu kirekire kiba cyaraturutse ahantu harehare. Uri kumva? Hanyuma rero Yesu ndamutse tubaye inshuti, nkamukurikira pe, intumbere umwami, ntankureho izo karande, nta kintu yaba amariye. Ariko nawe umumaro we ni ugufata iyo myaku na za karande na za kavukire akazigukuraho. Noneho rero umuntu ushaka kwigira Yesu ngo arakuraho abantu karande, noneho rero ko uwo mwuka wa karande abantu benshi bavuga yarwaye, ubwo ni karande yagize gute, ni karande z'iwanyu yahombye. Hari n'abahomba kubera kudatanga icya 10 n'amaturo, ni karande zishaka kudacuruza. Hari n'abanyereza imisoro bakiba bagakata iminzani, Imana ikabahombye ngo bagiye kubakuraho karande. Buri abantu basengera abantu bafite ibibazo bikomeye, kubera ko ni gute karande kwanza. Karande itandukaniye hehe n'umuvumo uturuka ku Uwiteka? Erega hari umugisha uhabwa abanyamugisha babawukoreye. Iyo umuntu adafite umugisha mu mibereho ye aba afite umuvumo. Nimba umuntu w'umurokora ajya gucuruza akiba, akiba akanyereza imisoro, akiba ntatanga icya 10 n'amaturo, akiba ntagaburira abashonje afite amafaranga, ntagire abantu afasha mu butunzi bwe ngo bimuzanire umugisha, Imana ikamwicaza itayo naguhaye wayapfushije ubusa, ikohereza ingesi n'inyenzi zikatangira kuyarya. Yajya gusenga ati rwose nagize ibi bibazo, wa mukozi w'Imana ntanasenge ngo yumve icyo azira,
ati imana irambwiye ngo ufite imikasiro ndashaka kugukasurura. Ikikubwira yuko rero aba yamutuburiye ni uko namusengera iyo mikasiro ntigende. Uri kumva? Kuko umuntu afite ubushobozi bwo gukuraho abantu imyaka yahera mu muryango we, ayikura kuri bashiki be, akayikura kuri barumuna be, akayikura kuri babyara be, igisekuru cye cyose akagiha umugisha, akajya kubona gufata rubanda. Ibyo rero ntibibaho, ni za tekinike z'abatekinisiye b'abahanuzi n'abacanshuro b'inda baba bashaka kugira ngo bibonere amafaranga. Ubundi karande ni kirisitu zikuraho wenyine, nta muntu. Nanjye ntago nayigukuraho, ndakurahiye. Nta n'ubushobozi mfite bwo kugusengera muri wowe ufite ibikurura karande. Uri kumva? Nimba ufite inyatsi y'ubusambanyi se wirirwa uhonga abagore n'abakobwa udufaranga, ubwo se amafaranga wahonze indaya Imana izayandika ngo yakoze umurimo? Ariko iyo wahaye umupfakazi, iyo wahaye imfubyi, Imana iravuga iti uyu muntu ari kumfasha kurera. Haleluya. Kuko nimba Imana yaravuze ngo njyewe ndi umugabo w'abapfakazi, nkaba se w'imfubyi, ukarihirira imfubyi minerivare, ukagaburira imfubyi, ukambika imfubyi, abapfakazi ukabakorera stoke, ukabagirira neza, uba uri gufasha Imana mu gikorwa cyo kugira neza. Aho yanakitambika muri twa tuntu duke ikakwagurira imbago bakavuga ko wagiye kuzimu. Ariko se wa wundi uyahonga indaya, wa wundi urwuyatangamo ruswa yakoze ibyaha, iramuha umugisha w'iki? Hanyuma nibimucanga ngo agiye mu rusengero ngo bamukasurireho imikasiro, ahubwo ahavana indi myako. Okay. Shuti zacu abadukurikiye aho muri hirya no hino ku isi, ni Mama Charlene turi kumwe muri uyu mwanya ku Ihumure TV. Mu kaye gato tugiye kumubwira ngo naba aruhutse, ari buze kuba dutegura ibintu byo kudusangiza no kuduhumuriza, ariko noneho aratwemeje. Iyo uvuze ngo kwemeza ni iki? Okay, nta muntu ugira ubushobozi bwo kwemeza. Ubwo se nkanjye koko nakemeza iki ngira iki? Ahubwo Imana ibiri muri twebwe niyo yemeza abantu. Haleluya. Ntago umuntu rero ajya yemeza abandi, burya barabashuka. Kuko buri Imana imviduye ikankuramo ibyo yampaye, unahitamira nk'abandi bose ntumenye ko ari njye. Rero abantu bemezwa n'umwuka ukurimo n'ijambo ry'Imana, nta muntu ujya wemeza undi. Okay, impamvu nari mbivuze nuko rimwe na rimwe wenda tuba turi kubariza benshi, ariko rimwe na rimwe hari ubwo usanga abantu bavuga bati uramuvuga butumwa, uriya mupasiteri ajya twemeza. Oya Mana reka mbabwire, uwo mwuka niwo bita kwishyira hejuru. Oya ahubwo abo bantu babivuga niba abantu nabo bagendera mu kigari, kubera ko ibindimo by'Imana yashyizemo ishobora no kubishyira ahandi bigakora, ariko yabinkuramo njye singira ahantu njya kubigura. Niyo mpamvu rero nta muntu wemeza. Niyo mpamvu ijambo ry'Imana rivuga ngo numara no kugira icyo ukora ujye uvuga ngo ndi umukozi w'imburamumaro, kuko ibyo wakoze wabikoreshejwe. Nta muntu rero wemeza. Nuko nyine usanga umuntu nimba asengeye umuntu wari utwite, yamara gukira akavuga ati Uwiteka arankoresheje, kandi burya na mbere yuko musengera hari abasenze Imana yavuga ngo nzamukiza. Na nyiri ugusengerwa nawe rega yarasenze, rero agafata amasengesho y'abantu bamusengeye mu myaka 15 yose, byose akabyishyiraho ngo niwe mudanje wabikoze. Ibintu byose rero bikorwa n'ukuboko kw'Imana, muntu wemeza ubaho. Wow. Imana igumugisha Mama Charlene. Kuba dukurikiye ku Ihumure TV tugusezerera ngo ujye kuruhuka, hari ubutumwa wabagenera? Ubutumwa nagenera abantu ni ukuri Imana yarabyoroheje, yaravuze ngo abantu bose ukomanga azakingurirwa, ushakana Imana umwete azayibona, uhamagara Imana izitaba. Iyi Mana usibye ko abantu ari bafite ubujiji kugera ku Mana bari kubaca amafaranga, ariko Imana Yesu yaravuze ngo dore mwese abarushye n'abaremerewe nimuze munsange, kubera ko ndoroheje mu mutima, ndi umugwaneza kandi n'umutwaro wanjye ntago uremereye. None rero ikintu nabwira abantu, ntibishakira Imana be gushaka abantu. Nushaka umuntu ukamwizeramo imbaraga, ejo ashobora gucogora ntabakizifite ukajyana nawe. Nugira ikibazo ukabwira ngo abahanuzi nibagusengere, cyangwa ukiringira amasengesho ari mu bakozi b'Imana, hari urwego bageramo nabo ntibakibashe kwisengera. Uri kumva? Kandi irindi banga namenye nihereyeho, nimba ari ikintu kivuna ni ugusenga.
senga y'iminsi 3 nkumva ngiye gupfa nkabwira Imana ni ntago nzayongera vuba mbabarire rwose uri kumva hanyuma mbere kumbwira ngo ningusengere nanjye senga y'3 nkenda gupfa byananiye wambabariye ukareka kunshyiraho imizigo ko no gusengera abana banjye 5 bingora ntihazagira umukozi w'Imana ugushuka ngo arakwikoreye shobora kugufasha mu gahe gato nkakwibuka kuko mpaye icyifuzo ariko ngo ujye usengera ni ukuri sinakwibuka kuko nanjye ubwanjye nshobora kwiyibagirwa Imana itahabaye abantu nibavana icyizere mu bakozi b'Imana kubavanaho icyizere nshatse kuvuga bishaka kumva ko ibyiringiro byabo byose ariho biri umuntu ararwara gripe sengera gripe yanyishe hanyuma umuntu yarwara umutwe yewe uyu mutwe banza ari badayimoni sengera mukozi w'Imana umuntu akabazo kose sengera uzananirwa kwiyikorera uzikorerwa nani nimba utishoboye ninde wakugirira imbabazi abakozi b'Imana batanga umusada kuko Imana yabibahaye ariko ntago bashobora kwikorera ubugingo bw'abantu abantu bige gushaka Imana bige gushaka Imana bige kuyisenga babigira ubuzima bwabo kandi amaso yabo bayakure ku bantu ibyiringiro byabo umuntu nagwa bazagwana umuntu najya mu ntege nke bazajyanayo okay niyo nama nabaha mama Charlene n'Imana iguha umugisha ni ku Ihumure TV mwese turabakira badukurikiye na n'umunsi dukomeza kubakira kugira ngo dusangire iby'Imana idutegurira reka nshimire abo twabanye mu bihe byatambutse nabo twabanye uyu munsi abonye Ihumure TV ari ubwa mbere wibuke gukora subscribe kugira ngo byinshi bari kudutegura nk'abakozi b'Imana reka bizagira umumaro mama Charlene mbere uko agenda ubutani twongera kumwakira turi kumwe tuzagaruka ku mpuguro n'ubundi agira cyane ku bijyanye n'abadamu Imana iguha umugisha mama Charlene urakoze cyane n'Imana iguha umugisha